Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Rwabicuma. Humvikanye inkuru itari nziza, ni inkuru y'incamugongo. Y'umwari mukekaho kwica umugore babanaga. Maze yamara kumwica nawe akimanika mu kagozi, bikarangira nawe yiyahuye. Iyi nkuru y'agahuma munwa yabereye mu mudugudu wa Karambo, aha ni mu kagari ka Gishike. Iyi nkuru kugira ngo imenyekane ngo mu rukerera rwa mu gitondo. Bumvise amarira y'umwana ari kurira cyane, ngo nibwo bamwe mu baturage batuye muri aka gace bihutiye kujya kureba ikiri kuriza umwana, ariko ngo bakihagera basanga ngo ise ubyaro y'umwana yimanitse mu kagozi yiyahuye. Ku ruhande rwe ngo umugore we nawe ngo ari yamuteye icyuma mu ijosi maze ngo akahasiga ubuzima. Najyanye umwana ku ishuri namutse hano nyine mbona abantu barahagaze, ngira amatsiko nyine yo kumuzima cyabaye. Ndagenda nkuko abantu babibonye, ndagenda njya ku idirishya, mbona umukobwa aryamye yubitse inda, umusore umuhungu nawe ahagaze ku meza ariko yari yimanitse mu kano k'agatenge. Ubwo umwana yaramureye, bari bamuryamishije ku bitugu, umwana ari kurira. Natwe byatuyobeye inaha, ntabwo byajyaga bihaba, ni amabara yabaye. Abaturage ngo bihutiye gutabaza inzego z'ubuyobozi. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwabashije kwinjira hari imirambo bisabye kwica urugi. Amarira n'agahinda inimba nibyo byagaragaye ku baturage batuye muri uyu mudugudu. Bavuga ko nyakwigendera Mutuyimana Karelisa wari uri mu kigero cy'imyaka 22 ngo yaje ahunze umugabo we, dore ko ngo yari amaze igihe kinini yarahukaniye iwabo. Ngo kubera ikibazo cy'amakimbirane yari amaze iminsi afitanye n'umugabo we, nibwo ngo yamuhunze ava mu karere ka Rusizi aho umugabo we yakoreraga, dore ko ngo uyu mugabo asanzwe ari umwarimu mu murenge wa Bweyeye. Ntabwo bari bakunze kubinaha. Yego. Umugore yaje yarahukanyaze wawe. Yego. Urajya ajya amakimbirane n'umugabo ko twahoze twumva babivuga. Umugore agiye iwabo rero umugabo yaje kumusanga inaha ngaha akurikiye ngo umugore. Ntabwo nta amaze iminsi twa nagewe na ntera nabo bonagiye nuko n'amakuru bayampaye. Ubwo rero no kuvuga neza ko icyazanye uwo mugabo kwica umugore we ni ibintu byatubwira yakubwira pe. Twebwe ukuntu twabyumvaga nyine twumvaga ko bashwanye n'umugabo, bahoraga nyine bagirana amakimbirane naho bari batuye nyine ngo bahoraga bagirana ibintu by'amakimbirane, abaturanyi bakabakiza, umudamu nyine aramuhunga yizina ashaka icyo gukora arakora, umugabo rero sinzi ukuntu nyine yamukurikiranye tubona bigenzwa bagina. Noneho umugabo rero aza kumushaka bajya kubucyango cyangwa ngo bahajyanwe n'akazi yakoraga n'umwarimu. Noneho bagezeyo rero baragirana ibibazo, baratandukana, umugore azi iwabo, umugabo nawe aguma iyo ngiyo. Ubwo rero kuno yaje gupanga kumwica, ubundi ngo yahageze kare ejo saa yine yari ari hano. Uburyo yaharaye nyine nibwo yaraye aje akora iryo bara yaraye hano. Aba baturage bakomeza bavuga ko ingo zifitanye amakimbirane zajya ziyagaragaza hakiri, maze nk'inzego z'ubuyobozi zikabafasha kuyakemura hataragira undi wambura undi ubuzima. Mu byifuzo bya benshi barifuza ko nk'ubuyobozi bw'akarere kabo ka Nyanza bakita kuri uyu mwana ubaye imfubyi buriburi, dore ko akiri n'umwana muto utaruzuza n'umwaka, bukazamufasha kugeza akuze. Icyo twasanga ngo zifite amakimbirane ni uko leta kuri kushoboye kose abantu bafitanye amakimbirane bakabatandukanye. Bitabaye ibyo rero bazagumiza ababyicane kuko ibi bireze mu Rwanda nawe ibyo byumva. Ikintu twabasaba ni uko mwatubwirira leta bagafasha umwana wasigaye ndetse na nyina w'umwana wa nyakwigendera w'umubyeyi nawe yagize ikibazo ubu bari kugataha, yahungabanye cyane, akana gafitwe n'abaturage kandi nako nyine umushaka ukuntu nyine mukitaho akana atere ko kakura. Umwana wenda ajya abona amata, urabona ababyeyi bose baratashye, abona icyo gikoma, umwana aba akeneye n'imyambaro, ndetse mu gihe kizaza nacyo azaba akeneye no kujya ku ishuri. Umwana mukora ibishoboka byose rwose mumusabira amata, umwana atere ko yakora. Njye rero uko nabonye byibura hari ukuntu leta nayo yazajya iganiriza abantu bafitanye amakimbirane bakabagira inama yo kuba banatandukana, umwe akajya gushaka uwe n'undi akajya gushaka undi. Nuko njye nabirebaga mu mutima wanjye nako nabyibwiraga. Kugeza kuri ubu umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza ngo tubabaze byinshi ku by'iyi nkuru, ariko ku murongo wa telefone ntago bigeze batwitaba. Mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye nabwo ntibadusubiza. Gusa ariko urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwari rwamaze kuhagera, ndetse n'iyi mirambo yombi iza kujyanwa mu bitaro by'akarere ka Nyanza.
mu gihe ategereje kuzayishyingura. Nyakwigendera Mutuyimana Karirisi uri mu kigero cy'imyaka 22 bikekwa ko ngo yishwe n'umugabo witwa Dusabe Yesu uri mu kigero cy'imyaka 28, aho ngo uyu mugabo yiciye umugore we amuteye icyuma mu ijosi, nawe bikaza kurangira uyu mugabo nawe yiyahuye, basize umwana ukiri muto utaruzuza n'amezi 9. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samsoni. Aha ndi mu karere ka Nyanza mu mudugudu wa Karambo, ndi mu misozi ya Rwabicuma na Manga, ndi mu ntara ya Majyepfo. Mu muhanda uva ku kigondera ubuzima cya Kimonyi umanuka werekeza mu tugari twa Buramira ndetse na Birira, ngo ni hutwo dutsiko dukunze gutegera abantu. Abaturage bakoresha uwo muhanda bakaba bagaragaza ko babangamiwe bikomeye n'utwo dutsiko tubatangira mu masaha y'umugoroba tukabambura, abandi tukabakomeretsa. Urugero rwa vuba, uyu mubyeyi witwa Kimana Jacqueline uherutse gutangirwa n'ako gatsiko k'insoresore, maze zimubohesha umugozi mu ijosi ziramukubita ziranamukomeretsa zimwambura n'ibyo yari afite byose. Dore muntu ari banyuze gutyo nabagamye utubiye ku bitaro. Ajyaga barahonda, bakaje barahonda gutyo. Ni Imana yandabaye pe. Umwe yahanje ari kuhambura amafaranga muntu muhagati. Maze bagahambura umwe ari kujya gukondekana. Muno ari arimigoye agahonda gutyo n'uno nabana bahambagurutsaga abana batuye bakamiraga bahagurukije. Iki kibazo cy'insoresore zigisa abashomeri zitangira abaturage zikabambura zikabakubita abandi zikabakomeretsa, si icy'uyu mubyeyi Kimana Jacqueline gusa wambu akanakomeretswa n'ako gatsiko, ahubwo abaturiye ndetse n'abanyura muri uwo muhanda mu masaha y'umugoroba nabo baravuga ko ari ikibazo giteje impungenge, aho bahera basaba inzego z'ubuyobozi ndetse n'iz'umutekano kubatabara bagahashya kudutsiko. Hano kuva ku kamakara ntiwatambuka gutyo. Abantu babasobageze mu bantu za 30 n'abashomeri. Kuva ubushomeri ni abantu bigeza mu abandi. Amabandi bakagutangira ku ngufu. Abantu birimagira guca bakaza bakavuga bakagutambikana. Batangira n'amamodoka. Ntabwo amamodoka baratangiraga. Leta ni ugushyiramo ingufu. Inaha ngaha iyo uri kugenda mu masaha 12 gutangira saa 12 saa moya ukageza inepfo mu gitabura ntawe ugera mu rugo amahoro. Uyu muhanda baragutangira bakagukubita bakakwambutsa na telefoni wayizana. Ibyo ufite barabitwara. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru, Superintendent of Police Jean Bosco Mwiseneza, yavuze ko hari amakuru bafite y'abasore 9 bazwiho guhohotera abaturage bakabambura utwabo, gusa ngo hamaze gufatwa 5, abandi nabo bakaba bagishakishwa. Amakuru ahari ni uko hari abasore 9 bakunda kugaragaraho ibikorwa by'urugomo, banywa inzoga bakarwana, ugasanga mu ntambara zabo zirafektinga n'abandi baturage, ndetse bakavuga ko bashobora kuba baniba. Muri abo basore rero ku itariki 26 hamaze hafashwemo 5, muri bo hasigaye 4 nabo bacyari gushakishwa. Umutekano wabo urahari, nta kibazo gihari, abo barafashwe, bagenzi babo baratorotse ntibagaragara aho ngaho, baracyari gushakishwa. Umutekano ni wose kugeza ubu ngubu, nta kibazo. Muri iyi minsi udutsiko dukora ibikorwa by'urugomo n'ubwambuzi turimo kugenda twumvikana mu bice bitandukanye by'akarere ka Musanze, kuko uretse aha mu murenge wa Kimonyi no mu mirenge ya Cyuve na Gacaca, nabwo duherutse kubagezaho inkuru y'abakora urugomo rwo gutangira abahise n'abagenzi, dore ko ngaho baherutse no gutema abanyerondo bakabakomeretsa. Aha rero akaba ariho abaturage batandukanye bahera basaba ko ibikorwa nk'ibi by'urugomo n'ubwambuzi byahagurukirwa bigacika burundu. Gaston Irembere, BTN TV. Ni igikorwa cyo gushakisha abantu babiri bagwiriwe n'ikirombe mu byumweru bibiri bishize mu murenge wa Rukara, akagari ka Rwimishinya ho mu karere ka Kayonza. Kugeza ubu akaba ataraboneka, igikomeje gutanga icyizere gike cy'uko bazaboneka, ngo dore ko iki gihe cyose gishize hari kwifashishwa imashini zifite ingufu. Kugeza ubwo batungutse ku mazi ndetse bagerageza no kuzana imashini ngo ziyavome, bigasa nk'aho byanze kuko asa nk'aho hari umugezi. Igikomeje gutuma icyizere cyo kubabona kigabanyuka, nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Rwimishinya Vitali Saba tukurikiranira hafi ibikorwa yabitangarije umunyamakuru wa BTN TV. Ngira ngo mu cyumweru gishize, nk'uko twari twabitangarije abakunzi ba BTN ndetse n'abanyarwanda muri rusange, yuko igikorwa cyo gushakisha abantu cyari gikomeje, niko bimeze n'ubu cyakomeje. Nubwo inzego z'ibanze n'iz'umutekano zari ziri gukora icyo gikorwa cyo gushakisha abo bantu, zahuye n'ikibazo cy'uko
bageze hasi bahasanga amazi ubu ngubu bakaba barashyizeho amapompe azamura amazi kugira ngo turebe niba koko baba baragiye munsi y'ayo mazi yego ntago amazi ari menshi cyane n'amapompe ntago twavuga ko afite ububasha bukomeye cyane ariko buhoro buhoro dufatanyije n'imiryango y'abo bantu tuzakomeza kugenda tuyakamuramo hanyuma tubone gukuramo itaka hanyuma turebe ko abo bantu twababona gusa muri rusange gushakisha biracyakomeje icyo twabwira abanyarwanda ni uko abo bantu tutari twababona nta kindi kimenyetso gikomeye kidasanzwe ikimenyetso ni uko turi kumwe n'abarokotse iyo mpanuka nibo badutera kuraje ati bari hafi aho ngaho mukomerezaho niyo mpamvu dukomeje gushakisha tudacika intege ikimenyetso ni uko tugenda tubona inzira bagendaga banyuramo zitambitse ibiti bagendaga bategesha ibyo birombe ariko nta kindi kimenyetso gikomeye twari twabona byanga bikunze ayo mazi ashizemo ukabona hasi ukabona nta kirimo byanga bikunze wavuga ko abo bantu batigeze baboneka nuko gusa tukibangamiwe n'ayo mazi ariko aramutse ashizemo ukabona hasi kuri bed ndumva nta ukababura tumva nta kindi wakongeraho abaguyeho n'ikirombe bagishakishwa kugeza ubu bakaba ari abagabo babiri aribo Uwiragiye Maxi ukomoka mu murenge wa Musha mu karere ka Rwamagana na Bizumuremyi Shabani ukomoka mu murenge wa Rugarama mu karere ka Gatsibo bose bari baraje mu murenge wa Rukara gushaka akazi cyane cyane bagakora muri ibi by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro kuri ubu ibikorwa byo kubashakisha bikaba bikomeje nubwo igihe gishize kiri gutuma icyizere cy'uko bazaboneka akigabanyuka Frigence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Rukara mu karere ka Kayonza ho mu ntara y'Iburasirazuba.